ubwicanyi bw'inkotanyi wavuga ntiyarangiza kuko mu gitabo cya Ruzibiza nahoze nshaka aho hafi iwacu ahandi hantu hapfiriye abantu usanga avuga ko kuri base bahiciye inkotanyi zahiciye abantu ku bwinshi. Ubushize mu kiganiro nakoze nababwiye stade y'umuntu ukuntu bayiruje abantu bakabiciramo. Mu gitabo cya Ruzibiza tubona ko n'ahantu henshi habaye amabagiro, inkotanyi zigeze hariya hafi za Masaka zashyize ibagiro. Hari ibinyamakuru, ikinyamakuru cyitwa Liberation, umunyamakuru witwa Stephen Smith yavugaga ko yavuze ko muri park y'Akagera bagemuyemo abantu barenze 100,000 bagendaga buri munsi yavuze ko buri munsi bashobora kwica abantu 100,000. Ni ibintu biteye ubwoba, noneho bakabatwika ku buryo avuga ko yagiye kumva hariyo ziyobokeje inyama za brochette ukuntu ziba zihuma. Yaravuze ati wageraga muri ako karere k'umwotsi n'ibiti byose bikagutanga imbere ari umunuko w'inyama, w'impumuro y'inyama, ariko zabaga ari inyama z'abantu bishe kuko muri parike hagiye imodoka nyinshi. Hari n'abashoferi rwose batwaraga izo modoka batanze ubuhamya. Kuri ibyo rero byo gutwika imirambo nimwumve ubuhamya nafashe mu 2007 buratangwa n'uhoze ari umusirikare wa FPR witwa Damascene Rutabana. Ahantu hose mwataritse abantu, ahantu hose mwagiye mutarika abahutu mubare kure mujye kubatwika, sinzi ikintu bari bwiganje. Ubwo rero turaturarindimo bakorera ariko mene ya Byumba muri Kinyabinga abantu b'ibintu babanza bahanze icyo gihe bari bahiciye abantu barangije babatarika benshi cyane, abantu benshi babatarika cyane, babatarika ahantu munsi ishuri ryabo hari ishuri rya Binderi uvuye mu gaseta kaho iri hejuru y'agaseta, hano babatarika munsi yaryo gutyo maze hari icyobo wenda se ikintu bari baracukuye. Abo bantu rero batujyana n'ijoro ngo tujye kubatabura, bari benshi turagenda tujyana amasuka, udusuka dukozamo dukoreramo biranga, tugatumiza ikimashini Byumba mu mujyi kera kirima n'igiga n'ibyo mashini bigenda nicyo cyaje kikuramo itaka hari ahantu hanini cyane, kibagezeho baravuga bati twabagezeho. Turabakuramo turangije hari amakamyo 3, amakamyo yagendaga abisikana bari babajyana mu Kagera. Ayo makamyo ikagenda tuyipakiye ikagenda tugasigara tukagenda, indi kagaruka ikabisikana nayo yayindi, izindi nayo turara dukora kugeza mu masaha 10. Ayo amakamyo kugira ngo agende abisikana atwaye abantu benshi. Turaba rero kandi ngo niko ahantu hose aho ngaho hose twari turi, niko ahantu hose aho bita za Kisaro abantu bari bahari, aho bita za Mutete hari abandi, aho bita za Buyoga, ngo siho kugira ngo na za Ruhengeri na za Ehera aho babashyingira aho bashyingira bose baratwitswe. Arega ikibazo cy'u Rwanda kizoroha ni igihe nikiboneka kuko ubuhamya buhari ni bwinshi cyane, bwinshi ariko bwinshi. Wenda umuntu yamaze kugera avuga ku interahamwe ntabwo nzivuga kubera ko barazivuze n'ubu baracyazivuga, ariko ndashaka kwerekana ko umunsi w'inkotanyi nawe uzageraho kwerekana ko bicanye kandi igihe kizagera. Uretse ibyo byo muri parike y'Akagera, muzi ko muri parike yo muri Nyungwe ariko byagenze. Uwo mugabo wo muri Liberation abazungu burya n'igitangaza, ntabwo ibyo bintu yabiretse biracyari aho ngaho. Ni nk'uko iriya Croix Rouge Internationale nayo ifite
ahantu henshi iza abantu bicanye n'ubwo nyine yo igomba kutagira aho ibogamira, ariko nayo iraza ibintu ikagira aho ibibika. Ni ukuvuga ko byose birabitse rero, uwo munsi bazashaka kubishyira hejuru bazabishyira hejuru kandi igihe kizagira aho kigera, kuko ubwicanyi bwabaye mu Rwanda ni bwinshi. None se ubwicanyi bwa Kibeho umuntu yavuga ko atari inkotanyi zabukoze, n'ababukoze ko bazwi, byategetswe na Ibingira ku mugambi wa Kagame. Ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu, ndetse umugabo rwose wari uhari wo muri Australia, kuko icyo gihe ingabo zari zo muri Australia, igitabo yanditse kirimo ubuhamya buteye ubwoba. Ibyo yanditse mu gitabo n'ibyo yanditse kugira ngo abantu bamenye, ariko ibyo afite muri computer ye, muri za fichier ni byinshi. Ni ukuvuga ko hari za detaye, hari ibintu bifatika bafite. Umunsi bazabishyira hanze ntabwo ibyo byo kubona inkotanyi ntizicanye ngira ngo ntabwo bizafata, kandi n'ubu ntibifata, kuko kubivuga no kwihaririza ntabwo bishobora gufata. Uretse ibyo ngibyo umuntu yavuga ni byinshi ibintu byo kwicana. Muzi ko kwicana sinzi impamvu umuntu yavuga ngo inkotanyi ntizicanye. None se uriya Noble Marara, ejo bundi nari nasomye igitabo cye, ngira ngo abadukurikira mwabonye ko nashyize kuri murandasi bimwe Marara yanditse byinshi, yerekana nyine uko Kagame yishe abantu bo muri FPR b'abasirikari. Ariko burya Marara hari n'aho avuga ukuntu yagiye mu mutarazanya bw'ishongwezi, kandi urumva nibwo inkotanyi zari zikiza. Noneho akerekana ukuntu ngo yasanze uwo mugabo yitwa Karangwa, nyirango Karangwa, umufisiye afande yitwa Karangwa, ngo yaracukuye icyobo amaze kugezamo abantu 300 bapfuye. Ngo arabwira ati ntegereje ko icyobo cyuzura, bagenda mu mirenge bica baza basukamo. Ibyo ngibyo ni Noble Marara, ntabwo umuntu yavuga ko atari inkotanyi. Ni ubuhamya yatanze. Uriya Majoro Karangwa rero nk'uko Marara bivuga, yageze aho ajya gutegeka kiriya kigo cya Kame. Ko haramuhaye kiriya kigo cya Kame, murumva nyine ko bamwizeye n'umuntu w'umwicanyi ruharwa wamenyereye amaraso. Kuko muribuka ikigo cya Kame buriya kibamo ibintu biteye ubwoba, habamo ibyumba byose biciramo abantu. Abarwanashyaka bose ba FDL bose mwumva babuze nimwe bagiye. Ubuhamya bwa nyuma rwose kandi bwamenywe nuko uriya Illuminé Iragena, uriya mudamu wari umurwanashyaka wa FDL inkingi, niyo bamujyanye, niyo bamwiciye. N'abandi bose rero babuze, bariya ba Boniface Twagirimana n'abagabo babura bamaze kuba urutondo manza bamaze kurenga 10. Bose ni hariya Ikami kwa Karangwa. Karangwa rero mumva igihe yahereye kuva muri 1990 yica abantu kuva Nyabwishongwezi kugeza ubu. Umuntu ashobora no kuvuga burya hari ubundi buhamya tujya tuvuga umuntu yitwa Alphonse Furuma. Major Alphonse Furuma ni umwe mu ba mbere babaye abantu b'ikubitiro wa FPR batumvikanye na Kagame, ariko nawe mu byo yanditse yaravuze ati politike ya Kagame yitangira yabaye yo kwica abahutu mu Mutara, mu turere twose turiya twa za Kibungo za hehe, kugira ngo ahatuze abo bantu bari batahutse aho ngaho. Ndetse twavugana n'ubundi buhamya bubaho bwerekana nyine inkuru ya Twahirwa Dodo ngo yageze Kibungo, abaturage bica ku bwinshi kugira ngo abone ahatuze ababyeyi be. Yewe ni byinshi, ubuhamya buhari ni bwinshi cyane, kuko ugiye no muri dosiye y'Abasipanyol wabonamo ubuhamya, ugiye no muri ya dosiye ya Bruguière yakomejwe na bariya bajuje bakagenda bayizinzika, harimo ubuhamya bakabizinzika. Ariko nuko badashaka nyine ni politike y'ubu ngubu ivuga iti reka tube tubiretse, ariko igihe bazabishyira hejuru bizaba ari dosiye iteye ubwoba. N'abo bantu ba FPR bavuga ko abantu bicaye, ngira ngo ntawe utarumvise ubuhamya bwa Musonera Jonathan Musonera wari mu Bwongereza, nawe yatanze ubuhamya bugaragara bwinshi ko inkotanyi zishe abantu benshi cyane. Mwanya nazimbwa mwe n'abasanzwe nzi ko muri abatutsi bene wacu, none muri abicanyi kurushaho naho muri igisirikare cya FPR, nteganya ko ningira amahirwe nkabona intambara nyikize nzaba. Ni nabwo bwa mbere giye nabo umuntu apfa yishwe n'undi muntu, nabiboneye muri FPR mu gisirikare. Hari igihe iyo tuvuga ibi bintu ni ukugira ngo ukuri kugaragare. Ibi ndabivuga kuko jewe ukuri niko numva gushobora kubasha kudukiza. Bamukubita agafungo
agafuni nibwo bwa mbere nabonye umuntu abasha afata kwica undi muntu ndahamuka n'ubu iyo mbitekereje numva uruti rw'umugongo rutitira ngira ngo ndetse na Theogene Rudasingwa Dr Theogene Rudasingwa n'ishyaka rye ari mu bantu bavuze bati abahutu bakorewe jenoside ntabwo yabivuze akina. Rudasingwa ni docteur n'umuntu wize ntabwo yavuga ibintu akina, ndetse no kuba yarize ari docteur ariko mbibutse ko Rudasingwa yabaye na secrétaire général wa FPR icyama, yabaye secrétaire général w'icyama, ubwo rero ko ari umutegetsi ukomeye cyane ndetse ayingayinga Kagame. Uretse n'ibyo yageze hajya no kuba directeur de cabinet we nabyumva ko yari afite urwego abantu ngira ngo ni we abantu barugezeho mu Rwanda n'imbarwa. noneho tugeze i Butare nibwo bambwiye kanjyamo iwacu Nyarugenge. Ngezeyo nibwo bambwiye nkasanga abantu b'impunzi b'abagore n'abakecuru n'abana bambwira barenzwe n'abasirikare ba FPR. noneho bambwira ati mama wawe yarapfuye. ese yishwe n'iki? ati yishwe n'inkotanyi. na mukuru wawe nawe wari wararokotse yari afite ibinini bise bari baramutemaguye nawe yicwa na FPR. umunsi umwe hapfa na murumuna we bajya ahantu marume yari atuye nko mu birometero 12 kuba mama yari atuye nawe baramwica n'abana bose barabica. noneho ngewe ubwo narababaye kuko ni kuba mama yishwe na FPR. ibyo bibaho ndatangiye ndarira. noneho abasirikare bari bahari bavuga ati urarizwa n'iki? barizwa n'iki? urarira na soni? ubwo nyoko bamwishe kuko yari interahamwe. n'uwo mugabo wawe uri kuvuga igifaransa n'umufaransa nawe ni interahamwe. reka mbese bari banasinze babonaga basinze bafashe imbunda batangira gusharira nyine ngo batwice. simbukira muri Landrover. amahirwe Landrover yacu yari izi kwiruka ari zo kugenda ariko baradukurikiye baba bari mu modoka ya Toyota kamyoneti ndahibuka turabasiga. Ntabwo rero tuvuze ibyo muri Kongo. ibyo muri Kongo nabyo ni indi dosiye. Dusaba Imana ruriya rubanza rushaka kujyaho ruzajyeho kuko rurategerejwe cyane. ibyo byo ubuhamya buhari ni bwinshi cyane ku bwinshi. Amaseta rero y'inkotanyi ni menshi. nta umuntu yavuga muri isoko ry'amahoko bigeze kugenda ngo barashe umusirikare ngo baravuga ngo isoko ryose nibarera se kurasa isoko ryose. urumva abantu bapfuye kuba bangana bageze aho batera y'intambara abantu bahungira muri Gohote mu Buvumo naho aho ngaho hirya za mahoko babafungiranamo bashyiraho sima barakotera abantu bapfiramo. urebye abantu bapfiriye muri za kasho ni byinshi ngira ngo ibintu by'ubwicanyi bw'inkotanyi ni byinshi ku buryo kubihakana rwose umuntu ntacyo bayikoza kandi byange bikunde bizagaragara. ubu ngubu abantu barabivuga basa n'abakina ariko ntabwo ari ibintu byo gukina. n'ibintu bikomeye cyane kuko inkotanyi zaricanye kandi zicanye ku bwinshi. igitabo cya Judy Riva cyeje ubundi nibwo kigisohoka mu gifaransa muri uku kwezi yerekana ko abahutu bakorewe jenoside. mbere yo kurangiza navuga ko abanyamerika ndetse n'abongereza nibo bari barinangiye. muzi ko ari bashyikiye ziriya nkotanyi kuva zatera kugeza aho zigeze ubu ngubu. ariko nabo ejo bundi mu kwezi kwa kane gutangira nyine iyo hibukwira jenoside yakorewe abatutsi baragezeho baravuga bati ntabwo ari byo twahoramo, mugomba kujya muvuga ko twibuka abantu bose bapfuye mu Rwanda kuko bazi ko hari n'abahutu bapfuye. icyo ni ikintu gikomeye cyane ngira ngo cyagombye kuba cyaratanze ikimenyetso cyabo bose bavuga ko inkotanyi ziticanye, ko zicanye ahubwo ko n'amahanga yose atangiye kubyemeza. niba byemeza rero nuko urumva hashize imyaka 20 ni ukubera ko ibimenyetso byabonetse bakabona nta kundi byagenda. maze rero abari badukurikiye abari bamurikiye kuri ibi nababwiraga murakoze cyane. wagira icyaza shaka kuzavuga muhaye rugari radio Inkingi irakinguye. ngaho murakoze. ni Musabyimana Gaspard.